Ikintu ushobora kubwira isoko yo kurama mbere na mbere ni ukuyishimira ineza n'urukundo bahorana cyane mu miryango itishoboye. By'umwihariko nkanashimira na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ubasha kutwegereza iyi miryango kugira ngo ibashe gukurikirana cyane by'umwihariko imiryango itishoboye, kugira ngo babashe kuduhugura mu mutwe, babashe kuduha impano baduhaye, tubashe kuzisagasira kugira ngo zibashe kuba zatuzamura zikaduteza imbere n'imiryango yacu. Nta tungo nagiraga ryo korora, nkaba nifuza ntiwaba itungo ryo korora, none isoko yo kurama irarimpaye. Ndishimye cyane rero, ngomba kuryorora nk'uko irimpaye rimeze neza cyane. Twazanahura yabyo nkavuga ni muze murebe ya matungo yanjye mwampaye, ngiyo yarabyaye, ifite muhamira, munanarebe n'uko isa. Ndabyishimira cyane. Nyine. Meze neza. Cyane. Aha turabona mufite hano itungo rigufi cyangwa se ibyo twakwita nk'ihene. Ese mwakiriye gute impano mwahawe? Njye nabyakiriye cyane neza, nuko nta tungo nagiraga ryo korora, nkaba nifuza ntiwaba itungo ryo korora, none isoko yo kurama irarimpaye. Ndishimye cyane rero, ngomba kuryorora nk'uko irimpaye rimeze neza cyane. Twazanahura yabyo nkavuga ni muze murebe ya matungo yanjye mwampaye, ngiyo yarabyaye, ifite muhamira, munanarebe n'uko isa. Ndabyishimira cyane. Ese muri make iri tungo rigufi isoko yo kurama yakugeneye ni iki cyo kunganira umuryango wawe? Ngiye kuririra neza, ndyororera ibyare, noroze bagenzi banjye duturanye aho ngaho. Mwiriwe neza. Yego, turabona mwishimye cyane. Cyane, turishimye, turanezerewe. Yego. Ese muri make iri tungo mwahawe rigufi wakwita nk'ihene ni iki rigiye gufasha umuryango wawe? Njyewe ikintu mbona ryabasha kuwufasha, urabona icyo baje gushimira, mbese muri make baje gushimira isoko yo kurama yemeye kudutekereza ikaza kutureba aho twari turi. Twari abakene bo hanyuma tutazi aho gahunda kugendana na leta, tudafite gutekereza kuba twagera aho abandi bari, ariko aho baziye twaratinyutse, dusigaye tujya aho abandi bari tukagaragara nk'abantu. Rwose iri tungo mu mpaye, rwose ndashimiye. Ndashaka ngo byonyine nzayimenye, njye nyahirira, mfate neza, izambyarire, njye mbona ifumbire, mbone ukuntu nabona mituweli, mbone ukuntu najya mbona nko kuba nabona nk'akambaro nakwambika nk'umwana, ndetse nabyaba ngombwa nkaguramo n'akarima, nkajya mbona uko nahinga birabyumva, nkabiba nanjye nabivamo nkamera nk'abandi. Ese kuba wakiriye cyangwa se wahawe itungo rigufi nk'ihene wabyakiriye gute? Mbyakiriye neza cyane, nishimye, by'umwihariko nkaba nshimira cyane Isoko yo Kurama yabashije kudutekerezaho nk'abantu turi mu miryango itishoboye, kugira ngo batworoze amatungo magufiya kugira ngo natwe tubashe kwiteza imbere. Yego. Muri make wishimye? Nishimye cyane rwose. Yego. Nicyo ushobora kubwira Isoko yo Kurama? Ikintu ushobora kubwira Isoko yo Kurama mbere na mbere ni ukuyishimira ineza n'urukundo bahorana cyane mu miryango itishoboye. By'umwihariko nkanashimira na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ubasha kutwegereza iyi miryango kugira ngo ibashe gukurikirana cyane by'umwihariko imiryango itishoboye, kugira ngo babashe kuduhugura mu mutwe, babashe kuduha impano baduhaye, tubashe kuzisagasira kugira ngo zibashe kuba zatuzamura zikaduteza imbere n'imiryango yacu. Yego. Ese iri tungo rigufi cyangwa se iyi hene muhawe yujuje ubuziranenge cyangwa bayiteye imiti? Murakoze cyane. Iyi hene yujuje ubuziranenge kuko ni ihene mpawe, veterineri yayisuzumye, yayikingiye. Ubwo hagati aho, ubwo nanjye kuko nyihawe bakaba bayihaye ubuziranenge, ubu nanjye ngiye kuyitaho by'umwihariko nkurikirana uburyo ki niba irwaye, nkamenya uburyo ki nanjye ngomba guhamagara veterineri kugira ngo rya tungo ryanjye rikomeze rigire ubuziranenge n'ubuzima bwiza, nta kibazo rifite. Yego, urakoze cyane. Ese iri tungo baguhaye, urabona ko bariguhaye risa neza, rimeze neza. Ese urizeza iki Isoko yo Kurama? Uzarifata neza cyangwa? Murakoze cyane. Icyo nizeza Isoko yo Kurama, iri tungo bampaye, bandagije, ngiye kurifata neza cyane kuko iyi ni impano ntagomba kurangaraho. Ngiye kurifata neza cyane, ngiteho, ndigaburire. Urumva, za ngaruka zindi z'indwara, nibona yarwaye, ngerageze kuyikurikirana hafi kugira ngo muganga abashe kuyivura itarazahara. Yego.